Uyu ni nyirasenge wa Jack. Dufite umupanga aho ngaho w'umugabo afite umugore akajya ararana n'uwo mugabo ari under age. Ibyo bitwaranje kwipfa behind the scene. Nimukaje mwumva story one side. Kugivinga kwanje ni ingeso mbi na watihakana zabiteye. Rero ntabwo ari cyo yajyari akajya ntukira akajya avuga ngo yakoye trauma kubera njyewe ntabwo ari umwana nabyaye mu nda yanjye amezi 9 ngo naramutaye ku buryo nazi icyo ngicyo. Ibyo binaye agenda avuga ngo naramwihaye. Of course, narakwihakanye kuko sinzi ukuntu umuntu ashobora kukubwira akaguhanura ukanga ukarenga ku byo yakubwiye. Naravuze nti I don't think kuri uwa. Iyo wumvishe imvugo y'uyu mubyeyi ngo ni Janet, wumva uko yari yararambiwe kandi kuko nawe warambirwa. Uzi guw'umwana mu rivara akayinywera ugahereza umwana ibikoresho akabinywera itabi bigera ukarambirwa nawe. Uziko umugabo shanga afite imyaka cyane ngo hari umugabo yajyaga ayisanga bagasambana kandi bagasambanira mu gipangu kimwe. Uwitwa Jackie biza kurangira atangiye kujya arara mu tubari anywa inzoga yiyahuzana biza kurangira aho bamenyekanywa n'amatabi. Boherezaga amafaranga yo gufasha Jackie imiryango ikayarya ikayagabagabagabana biza kurangira uwitwa Jack abimenye ari nabwo bamumeneshaga. Ariko byibura byemera ko yagufashaga icyo kintu cyo kugufashaga wakimwubahira abantu bavuga yuko uri mubi nawe urabizi kuri mubi mu mubi kuke mu myitwarire buri muntu wese agira ukuntu yitwara ku bantu buriya abantu turindashima isi tubayemo isi iragusekereje ikakuririra nuko abantu tubaye twese umuntu mubera mwiza. Hanyuma se wowe nk'umubyeyi nka Janet uri gufasha iki Jacky? Uri kubaka izina mu bikorwa bibi bya Jacky. Jacky tumuzi nk'indaya, Jacky tumuzi nk'igihararumba, bivuze ngo urimo gushyira itafari ku buzima bubi bwa Jacky, bivuze ngo uburaya bwa Jacky no kwigurisha no gusenya ingo n'ibiyobyabwenge urimo urabyubakiraho ubusitari bwawe wowe uri muri Canada ufite amafaranga. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo 7/8/2013/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa. Turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace, ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe, na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane. Iherereye Norvège, ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira abantu batandukanye, bafite maison de passage, bafite apartment, bakagira sauna, massage, bakagira bar, resto nziza iri ku rwego rwo hejuru. Fuza kubagana wa makozi 7/8/2013/87. Undi uryerwe n'ibiro byawe ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi ku wundi nimwe mukunda bakanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5/5 ni 3D TV Rwanda jeho nitwa Romeo Janvier ndi kumwe na Faximan Faxinho original mugabo w'icyangwe usa neza kabisa bro kamera icya ibyangwe nibyo bituranga usa neza pe urasa neza n'ukuri kuranga my brother usibye ndakatari inkuru ntamenye ndakubona usa nabi buriya rero mu bintu imana yadusigiye njewe nshobora no kubura ariko nkasa neza nta n'umunsi n'umwe
uzigera umbona nazinza umunya imbere ya kamera usukuntu biri ivuga ngo mu bihe byose muhore mugira gute mushima sha bivuze ngo njewe ndumwe mu bantu ubugingo bwanje burinzwe n'umuntu wabupfiriye hakarimo ni gukunda ubu ndashinganye ngenda na mahoro ubugingo bwanje burinzwe n'uwabupfiriye ubugingo bwanje njewe burinzwe n'umuntu wabupfiriye cyangwa okay burinzwe n'Imana Imana ikanyambika ubwiza no gusa neza niyo nagera mu bihe bikomeye murameze gutya yego meze gutya sinjya ncika intege atangiye gusenga ryari noneho atangiye gusenga ryari gukizwa njye mu rusengero gukizwa nakijijwe bibiri na karindwi ndirimba muri korali y'abana abantu barabizi niho naringamije niho nico naringamije utenye imana ninge muri korali y'abana cyane ukaburirimba nabi gutyo ndirimba nabi komara turimba ihendirimba ndio batuzaga kuri ngira ndirimba ushaka turirimba umusajya mu ni minuto bafera byo kuri kamera nshatse njewe ureka ngusobanura ikintu kimutaruzi njewe nakwiririmbishwa uko nshatse bitewe na cloud ndimo cyangwa n'abantu nshaka nibyo nshaka guhereza abantu ngira ndirimba ushaka turirimba ndirimba kumegeze yazira rimbonye ndirimba kumigezi ni kumigezi niko bayitara twicaraga kumigezi yibaburoni tukarira twibutsi wacu ndakumera wowe nasoni sinze korerema ngombwa ntwaririmbaga nshatse narimba ruto nshatse narimba tenor nshatse narimba soprano byose ndabizi uraririmba na tineri mukanya imitima yacu yari yuzuye agahinda kuko namutabazi twari dufite amarado we nzaguhanawe ubu ndashinganye ngenda na mahoro ubugingo bwanje burinzwe n'uwabupfiriye Yego umeze fresh meze neza bisabirigaragaza buri muntu wese ukunda ibiganiro bya Faxman naraye mpamagawe n'umugore uri muri Leta Zunze za Amerika tuvuga ni saha mpamvu nayumva sha arambwira ati bro atugira uvura umutima wanjye ndabwira ye ati araho nkora ntabasha hari ahantu ujya umwora ntakwiko ndabwira ni gute nawe ushaka kuzanshimira ntabasha kwishimira akaruga cena feri aho ushaka kwishima kirimo mburi yaje cyane ni nakana jya mburi yaje arambwira ati kamarade kubera iki udashobora gusohora byibura ibiganiro bitatu ku munsi ndabwira rero ibyo ntago ari byo bigena bigomba kugenwa nande ibyo bintu bigenwa na Romeo bikagenwa na team ya 3D ndetse ni ya 5 to 5 reka nibutse abanyarwanda bose ko bagomba kujya kuri 5 to 5 bagakora subscribe kuko niyo channel nkora ubu ngubu warubizi ndabizi reka mba nagushimuse uyu mama arambwira ati Faxman I love you ndambwira I love you ndabwira I love you too ko mwageze mu bushinzi arambwira ngo nkunda uburyo utanga ibiganiro ni kiye kintu wumva nakohereza right now aha pamugani rero ntagari telefone ko telefone iri mu nzira yo oya se naho iri hafi kuhagera oya se hasize imbuga babahera nohereza laptop aha arambwira ngo urashaka iyihe marike ya laptop ahubwo abantu bazi marike nziza ya laptop banyoreza iyihe MacBook Pro yego gapasho MacBook wagishwe nyoherereze MacBook Pro kibazo nawe waba nka wa muntu ari umunyamakuru M1 hari umunyamakuru ngo aguze laptop ya 2.5 ahita ashaka umuntu wo kuyimwigisha ni pundit oya pundit arayizi pundit rwese itangazamakuru akoze kuzana za Adobe Audition usa abantu bisitangazamakuru batazi laptop batazi gukoresha ordinateur aya ntawe utamubwira ngo kereya email uza abantu bize muri kaminuza batashobora gukereya email ababwira ngo mfungurira email byose ni ibiki shaka mara rutangiye kudusebya ubu ndashinganye ngenda na mahoro yasanga uri kugendana n'amadeni amadeni se hari umuntu yafite amadeni hari umuntu yafite na deni ugira
Hade nugira? Oya, nta den fite. Ubwo bivuze amafaranga nzishyura. Bivuze ngo umugani baciye ngo umugabo n'uryo akariya n'utwa abandi barabeshyaga. Ubwo ntago ndo umugabo nje. Uri umugore. Oya. Ntaga ricyo bisobanuye rero. Nanje nago mfite amadeni andi ya danger. Hako amadeni ndayafite. Burimo. Ndi mfurida hemo. Njewe ndinde kutagira deni. Na leta zuzu umwe za America ifite amadeni ibindi bihugu. Nibi bihugu byose bifite amadeni. Njewe ndinde. Kutagira deni. Urashinganye. Njenda na maho. Ako kantu namfasha. Tujye tukubitamo ikiganiro n'ikiryoho. Yego. Urakibuka. Ndi musini yandi. Healing worship team, healing worship ministry. Mbega healing ku ibintu bankoze we. Iyi ndirimbo nyimaranye iminsi 3. Amasaha 72 bro. Ngendana nayo nirirwana nayo. Tore uzima amagambo abiri gusa. Ubu ndashinganye. Ijambo rimwe. Ngendana amahoro. Amagambo abiri. Ubugingo bwanje burinzwe n'uwabupfiriye. Amagambo ane. Ane ayo ngayo. Arahagije. Mumitatu amagambo ane yankorogosoye healing worship ministry imana ibahe umugisha mwamfashe mu njyana mu bindi birere bano baca mu bundi wazabagurira nk'icyesi ya fanta nkabwira nti mwe healing worship ministry healing iri mu bihe byayo iraregeye iyi ndirimbo yagize umutwe munini rekeraho Tirekeraho ndabwiye ngagiye kunyeza amafaranga atayampaye. Ashaka kugoza kukagoza. Atumikije ngo kitagenda neza. Eh? Uzikumbesha ngo rawa amafaranga. Ndo hari kumusobanura reka mubwire ikintu taruzi. Niba hari message njya ku. Na message you have received. Na muntu tayikunda. Usinone yari word limit. Njye mfite umucamo wanjye njya mbyuka nkasanga yanciriye kuri word limit. Ngavuga Yesu. Yes. Nirirwa na morale. Wo dirimitira cyakora? Cyane. Eh. Cye nabyo nzi. Wari meze neza ariko. Cyane neza cyane. Wajye ujya muri saruka gucunga ubwo bwanwa. Buraho meze nk'insomba byuma ubwanwa agira ngo ntazi byari byo. Yego ni nk'ibyo tashe. Oya ngo ni miski tashe. Gusa ijwi ryawe ryasajije abantu. Hari abagore ngo barara bagira bavuga ati ijwi turisubizemo naho ubwengeze ubwenge bwo ni hafi ya ntabwo kuko iyo uza kuba ufite naho ubujye imbere ya kamera naga imbere ya kamera hajya abanyabwenge hajye iki nago imbere ya kamera hajya abanyabwenge gusa Yego umeze fresh hari ikiganiro nabonye mu gitondo ariko abantu bararebwa we umukobwa wawe mitwa Jacqueline noneho ibintu numvishe ntago bibaho reka nkumvishe iyi audio ni iminota igera muri 5 numva ari replaying bihanganire wumve wa anti we anti wande wa Jackie uyu wambara ubusa kumbuga nkoranyambaga ni inshuti yanyu uriya oya ni atari inshuti yanjye bara kuri libu barampamagaye nditaba kubera we oya se iragufungije ntabwo bamfunze urumva namukoresheje ibiganiro nikora kuri Dynamic Show nanakora kuri Ukweli Times noneho mukoresha ibiganiro avugamo amagambo nyandagazi Ya magambo avuga ngo ni cyanje cyo ni igiki nago tubizi ya magambo avuga ngo abagabo bose ni ndaya abanyarwanda bose barasambana bivuze ngo yivuze ngo abanyarwanda bose ko basambana bivuze ngo ububeshero mewo ndetse nabandi bantu bagiye batandukanye bahita bakwereka amafuta y'abantu batabavuga ati abantu koko urabizi ko basambana baramamagara nditaba kuri libu ndajyana n'umukameramani wa Ukweli turaganira ndabwira nti ibintu sinari mbizi neza yo sinari nzi ko mwampamagara kubera iki kiganiro reka mbisibe turabisiba yaba ibyo kuri Dynamic yaba n'ibyo kuri Ukweli Times ngira ngo usobanure ko uwo mu Jackie yatumye njya muri libu ari umushuti wawe ugiye kumpreyingira iyi audio urayegereza aho ngaho iyo kabisa bumve anti we yasebeje ibyo avuga ku byo umukobwa we yagiye avuga we bitari cyabura nka kimuha nk'ikirankagenda kuva mubonye first time 2014 nagarutse muri Canada nishyize ku mwanzuro wo kujya mufasha ubwe arabivuga
biganiro byati yajyaga nyoheza amafaranga ntabwo abihakana ko ntamuhaga amafaranga namuhaga amafaranga ya upkeep kwiga yarigaga ari mu ishuri ntacyo yarabuze namuhaga upkeep nkamugurira uniform nkamugurira ibintu byose yaburaga mu rugo aho yatangiriye kugira imihango whatever nkajya murebera n'amafaranga y'amapazi byose arabirebi mbese I took care of all kids I found home not take the care so 2020 muri covid narongeye ndataha sanga umwana yabaye inkumi urumva umwana nasize afite imyaka cumi nagezeyo nsanga afite nk'icumi n'itanu cumi n'itandatu ibintu nk'ibyo naragarutse mbona koko arambwira ati ibi n'ibi simbibona bra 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 ndavuga ni humura nzajya mbigura naragarutse koko nkagenda muha upkeep namuhaga amafaranga nagiraga nte n'abandi ni benshi nafashaga n'ubu ngubu abandi dufite imfubyi nyinshi mu rugo baje bazana abana bakavuga ngo naba musaza wanjye abo bana nabafashije kandi bavuyemo abana bazima n'ubu bameze neza we wenyine ni wawe waretse ishuri ava mu rugo ariruka aratorongera aragenda arabyivugira igihe naherutse kumuha amafaranga nabanje kujya muhanura kuri telefone nkambwira n'ukomeza zino ngeso mbi nguka muha amafaranga akayatwara mu bamotari twari dufite umupanga aho ngaho w'umugabo afite umugore akajya ararana n'uwo mugabo ari under age ibyo bikabanje kwipfa behind the scene nimukajya mwumva story one side mujye mugerageza mwumve n'izindi side umugore akajya aza akabihanangiriza mu rugo ati uyu mwana nzamwotsa nzamutwika ataryamana n'umugabo wanjye umwana yari under age so njyewe ikintu nakoze navuze ni rero wa mwana we nukomeza bino bintu rwose ntuzatuvune njyewe nzakureka ntabwo nzakomeza kugufasha umeze gutya one time birakomeza bikomeza noneho mwajya muha amafaranga icyo yakoraga akayatwara mu bamotari umwana ari ikirara aragenda noneho akajya aza ari blacked out mu rugo iwacu mbwira mama rero mama ibi ntabwo nzabivamo nanjye mfite ibibazo bindenze mfite abana nanjye ndeberera mfite isi yose ndeberera mfite abantu bose uyu mwana njyewe niba afite ingeso zimeze gutya ntabwo ndi bukomezanye nawe naramuhamye naramuhanuye naramukansorinze nimukajya mwumva one side of the story uwo mwana naje ku giving up ndamubwira rero njyewe I've given up ariko iki ngiki ku giving up kwanjye ni ingeso ze mbi nawe atihakana zabiteye rero ntabwo aricyo yatari akajya ntukira akajya avuga ngo yakoreye trauma kubera njyewe ntabwo ari umwana nabyaye mu nda yanjye amezi icyenda ngo naramutaye ku buryo nazi icyo ngicyo kandi niyo yaba ari umwana wanjye agakora ibyo ngibyo akananira na giving up nkamukuraho amaboko she should understand that umwana w'umusaza wanjye ntabwo ndi obliged kujyaho ngo mufashe ni ahantu byanditse ngo mufashe ikindi ngo naramwihakanye of course namubwiye nabafite mama niko kantu yafashe n'ubu arakavuga ndavuga ariko mama uyu mwana ni uwacu kweri ibi bintu mu muryango kuko bidahari igihe ko ntazi umwana w'iwacu ameze gutya ibyo bintu rero aragenda avuga ngo naramwihakanye ku gasozi of course narakwihakanye kuko sinzi ukuntu umuntu ashobora kukubwira akaguhanura ukanga ukarenga ku byo yakubwiye naravuze nti I don't think kuri uwacu uzazane DNA kandi iyo DNA zaza ari iz'iwacu nta kantu ka DNA mubonamo gasa nako iwacu niyo wazizana DNA zisa n'iz'iwacu zikaba ari iz'iwacu ugifite imiti imeze gutya ukijya hariya karubanda ukanuka ukijya hariya ukamva mukavuga ngo ngewe ndyamana n'abana batoya ukijya hariya ku karubanda ukanyuba ukatutanaziranye ukavuga life yanjye yo muri Canada yo mbayeho I don't know you kandi nanjye ndagusaba kutamenya I do not know you kandi sinzapfa nkumenye nongere mbisubiremo ntabwo uri uwacu just because I don't think ko DNA z'iwacu zikora ibyo bintu I doubt you period niryo jambo nakoresha ndadoubting dusubire kuri kasuku kasuku baca umugani mu cyongereza ngo nawe Jackie wiyita Jackie kandi iryo zina Jackie nongere mhighlighting ninga abanyarwanda hari umwana mubyara wanjye my niece yanga kubi yagiye yiyitirira amazina ye ayo si yo mazina y'uyu mukobwa akoresha yiyitiriye amazina ya my other niece kugira ngo nawe amusebye muri izi gahunda ze arimo bizinesi ze iyi bizinesi yakora kugira ngo ayiyitirire ashyiramo amazina ya my other niece aya si amazina ye akoresha ahangaha Jackie Uwase yafasha yuriya munisi kugira ngo amwangize no muri bizinesi ze azagira ati njyewe rero icyo nabwira kasuku n'uyu mukobwa never beat the hand that fed you kirazira imana yonyine igukubita inkoni utazi
aramvuma aramvuma niba mana yantemye yandemye it never beat the hand that fed you mu kinyarwanda ntuzakubite ukuboko kwa kugaburiye kirazira nibibaho nushakurekeraho ntuzakubite ukuboko kwa kugaburiye kandi kwikunda umwana wayo nje ni kwinkunda nakwiriye narumugome nukwima Yesu ngambambirwe ku musaraba rekeraho yacunguje rekeraho turagakomeza sha ntitukabishiriza abantu badukurikira bro tutavuze ngo nacyakirara mubo yacunguje yo maraso nzi yuko nanjye ndi mu nzajya ndirimba urwo rukundo twikomerese ushakurikira aho uyu ni nyirasenge wa Jack cyangwa se wo tuzi nka Jack menye ko n'amazina ngatariyo yitwa Janet musanzwe Janet de siko bavuze Janet yitwa Janet chose cyego umwe yitwa Jackie undi yitwa nde Janet okay kandi uyu mama kanavuga ko iri zina Jackie atari rya Jackie ubundi zina rya nyaryo rya Jackie urarize ikintu bamwitaga ntago ndize yitwa Gashalon Shalon Sheira se Sheira Sheira ni biki Sharon ndagira nguze kumfasha turi buze guhamagara Jackie mukanya gatari ko buretse gatoya buretse gato buretse urahamagaza Jackie kuri telefone yawe tumuvugishe ariko mbaze ikibazo ushaka byari ngombwa ko uyu mu anti wa Jackie aza kwisobanura byari ngombwa ikintu cya mbere iyo urebye impamvu yatumye uyu mugore cyangwa ntabwo mbizi sinza namuzi gusa bavuga ko ari umwe mu bamama bagira umutima mwiza uyu Janet bivugwa yuko ari umwe mu bantu bajya bakandira n'abana akanyenyeri nyamuneka Janet nabyo uze kumwandira nimero yanjye nizo kandi 8044073232 ukande nta kibazo ariko niba kukubitasa naho kubitasa niba kukuvugira ndakuvugira nawe kuko njye mba nicaye hano ndimbo ni y'abanyarwanda bro ibi ni ibitekerezo byanjye ariko hari umuntu hari abantu benshi bakunda gusanga duje opinion cyangwa ibitekerezo cyangwa imitekerereze impamvu uyu mugore yaje mu itangazamakuru ni iyihe uwitwa Jackie yakoze ikiganiro kuri Gasuku Media agikorana na Gasuku icyo kiganiro byatangiye Gasuka ameze nk'uri kumuryoshya ryoshye amushagoza amurahara ameze nk'urimo kumukuramo amagambo ndetse biza no kurangira amubwiye ngo hari akaririmbo k'Imana waririmba Jack abanza kukabura biza kurangira aririmbye akaririmbo akavuga ngo reka ndabivuge uri mwiza Yesu uri mwiza ni ndirimbo y'umujama w'umurundi wo mu Burundi kabisa w'umuhanga narinzi ko ari ya eme wo mujama n'umurundi yabaye n'umupotre baramwimitse n'umuntu ufite amazina meza bafite ijwi ryiza bazi no kwandika buriya barundi ni bamwe mu bantu bazi kwandika indirimbo ziri gospel nyira aho ngaho ndagira ngo mugende kuri channel yitwa iki nicyo gihe ni channel igira ibiganiro bya gospel babigishe se umurokore yabaho gute byagenda gute umurokore atungwa n'iki ubutandukanye n'aba umurokore agomba gutandukana n'abandi byagenze gute mu mama rwose ufite channel yitwa igihe n'iki nziza cyane dukomeze uyu Gasuku arakomeza ya attracting kwa attracting urabyo mu kintu usobanuye no gukurura gukurura amaranga mutima ya Jackie iyo wumvisha inkuru za Gasuku abameze nk'urimo gushima ku gisebe cya Jackie
sinzi niba uri kunyuma turi kugendana gasuku yarameze nkurimo gushima ku gisebe Jackie amaranye imyaka n'imya kuko ikintu cyambere bakubwira ko Jackie ni kirara ariko kubikirara kwe bishingiye ku mateka naho ubwo arabikwibwirira biza kurangira uyu witwa Janet ari we nyirasenge wa Jackie amushize mu mwandiko uskwira mubwiye kandi umurikire gatanu kuri gatanu yamubwiye ngo nyogosenge wawe yarampamagaye cyangwa tantine wawe yarampamagaye ari kurira avuga ko amunaniye bivuze ngo nubwo turimo gutera amabuye witwe gasuku hari amakuru yarabifiteho yego bituma uwitwa Jackie cameraman umeze neza bituma uwitwa Jackie aba amera nkuriwe n'intozi donc hari ubuzima yari yarabanyeho n'uyu nyirasenge we ahita bumwibutsa gasuku biba mawi bituma yirekura amena umuceri wose hanze ubwo buryo ki nyirasenge we yamufashaga bikaza kurangira uyu nyirasenge waba muri Canada umwe wa mama ngo babana beza bagira umutima mwiza Jackie rwose muze kumba baranya ndikire basi kuri WhatsApp ngiye ari bintu cyo kumwibariza bituma umujinya wa Jackie wose ujya hanze ariko bishingiye ku buzima babanyemo ibihe banyuranyemo n'ukuntu batandukanye bigera aho umwe aboroka undi nyirasenge wa Jackie araboroka Jackie na Jackie nawe aboroka nyirasenge we birakwereka ko byanga byakunda hari kutumvikana kwabaye impamvu ni iyihe yatumye Janet ashwana na Jackie nago bino bintu turi bitindeho bro bamfite ibintu byinshi tugomba kuvugaho uyu nyirasenge mu gihe yabaga muri Canada byaje kurangira bamubwiye ngo musaza wawe hari umwana yaba arabyaye hanze ugomba kumufasha Janet nk'umwe mu bantu basanzwe bafasha abantu aravuga ati which is good n'ubundi mfite amafaranga yanjye ngomba kumufasha nk'uko mfasha n'ababandi bitangira amufasha amuha amafaranga y'ishuri akamuha ibikoresho akamuha minerivari akamuhereza uniformu bigera naho uwitwa Jackie akura akajya amugurira icyo bita cotex umugati w'abakobwa umugati w'abakobwa urawuze uriya mugati buriya ngo Janet yawuguriraga uwitwa Jackie buri kwezi yego ariko biza kurangira imiryango ya Jackie yabanje kugeraho agira trauma kuko Jackie papa we ntabwo yamwemeraga kandi aba kwa nyirakuru ndetse ntabwo uzi abana baba kwa ba nyirakuru ariko basa batabemera akaba mu buryo subwo bivuze iki umukobwa yaraje aravuga ati nabyaranye n'umuhungu wanyu umuhungu ati ntago mwemera ariko umubyeyi akaba ari umwe mu bantu bafite umutima mwiza avuga ati ntazajye mu bandi icyo gihe Jackie bivuga yuko se yamwihakanye aravuga ati njyewe ntago nigeze mbyara umwana umeze gutya ariko iyo urebye ifoto ya Jackie n'uyu munyasenge barasa n'ubwo abantu basa naho bahuriye ni ibisanzwe kuko nawe usa nk'aho mu profeti ujya upostinga ntari byo barasa icyo gihe uwitwa Jackie ariwe witwaga Sharon icyo gihe bari basuye Kimironko icyo gihe ujya utinya ahantu nyoka kubyara buriya reka gusobanurire rero nta mugore ujya unanirwa kuyoberwa se w'umwana ibyo tubyemere niyo urebye iriya foto y'uyu mujaneti ubona asa nyine na Jackie n'imivugire n'uburyo uyu mujaneti avuga tomboka nkande nka Jackie Jackie nawe aratomboka sinzi niba wabyumvishe aravuga nyine nta ruhuka nta mwanya ari gushyiramo birakwereka ko byanga byakunda amaraso ADN zirahari arakururana biza kurangira uwitwa Jackie atangiye kwigira nabi ariko Jackie yamenye ko se yamwihakanye akiri ku ntebe y'ishuri abana ngo bakabimucyurira bakamubwira bati nyamara nawe urabizi abanyeshuri urashwana n'umwe agahita biza kurangira Jackie atangiye kwishyurira mu biyobyabwenge
atangira kujya sangira n'abana bigana babandi bananiranye Jackie atoromboka gutyo abo umusazi gutyo biza kurangira famiye yicaye batanga raporo kumukuru w'umuryango ari we Jeannette kuko umukuru w'umuryango burya hanini mu miryango myinshi n'ufite amafaranga bro n'ufite mentalite yo kuyobora umuryango uyu ufite amafaranga ufite na mentalite yo kugira gute wowe nta mukuru utagira ubwenge usarebe mukuru wawe iyo ntakina ariho wowe uri petit frère wiwe cyangwa uri umuvandimwe we muto iyo ufite amafaranga uramuyobora ge Muzehe aricara akaguhamagara eh kamara bite umeze neza ngwino uyobora inama y'umuryango ufite iki agafaranga nashishikariza buri muntu wese guhiga ikofi kabisa kuko ufite ikofi pesa yuko musema kweli kweli sana kumusema kweli iyo ufite amafaranga uvuga ukuri nta muntu ufite amafaranga uje ubeshye turanomubitiye itekerezo n'icyo bagahita bakemera bakati kacikacikari itekerezo cyo mucyandika cyane Oi atana vuga akibashimira bagita vuga ngo ngicyo itekerezo mu gishingo mu gihe amashyi ari kubashimira ari kubasuhuza niko cyo n'igitekerezo bivuze nga amafaranga ni musema kwiri ukuri kubivuga chanque uri imfurasha uramba bashaka kubitwe n'inuzo urakoze cyane kandi wa mungu yaravuze ngo ufite uturyo nk'utuduhinja cyo bizwa ikize ako yaratekeje ngo uratuzukaje ngo ni ikintu no kinga kikukandagiye ibyo bisobanuye iki Ibyo bivuze ko uzabaho imyaka 85 soneka ari umugabo nyamugabo eh je nago ndu umugabo nyamugabo Nivuze iki rero uwitwa Jackie biza kurangira atangiye kujya arara mu tubari anywa inzoga yahuzana biza kurangira aho bamenyekanwa n'amatabi oya se muri famiye batanga raporo kwa Jeannette nk'umuterankunga akaba na nyirasenge bivuze ngo kiriya gihe harimo arafasha Jackie yamufashaga nk'umwana ariko umwana aguye mu makosa ahisa mwihakana nawe aramugambaniye ngabanyamuryango umuryango nyine uramugambaniye nyine na nyirakuru ari naho yabaga kuko Jackie yakuriye kwa nyirakuru nyirakuru avuga ati aya mafaranga boyarike ahubwo ariko ikintu cyabiteye n'iki boherezaga amafaranga yo gufasha Jackie imiryango ikayarya ikayagabagabagabana biza kurangira uwitwa Jackie abimenye ari nabwo babumeneshaga hari imiryango tubana aho kugira ngo idukansaringe bakavuga ati ye nubundi nuguri kigoryi ntaguri kigoryi cyacu kuko naso yarakugize gute yakwihakanye biza kurangira uyu mugore ahagaritse gufasha Jackie ngeza gahinda kuca abantu kucina n'ubu mutemera ko Faxman ari umwe mu basasenguzi ba danje kimba bwira inkuru mbahesuruse uyu Sharoni ari we Jackie Shimironko barahamwirukana aza gufatwa n'umuntu witwa Kamaru oya Kamaru ho tamatofu cyane buri ya Kamaru iyo uganiriye na Jackie akubwira ko Kamaru ari kimwe cy'akabiri cy'ubuzima bwe yala kuko Jackie yatoraguwe nande na Kamara mugira umuntu atangira kumuhostingisha Jackie aramaramaza umuryango waranyanze arwara toroma bakubwira yuko Jackie yarwaye toroma yase akarwara toroma y'umuryango we hafi umwaka wose yawe reka tubiveho iyo wumvishe iyi speech y'uyu mumama bishingiye ku kiganiro Jackie yakoze agikorera kwa gasuka meze nk'uri kumutraumatiza cyangwa donke kumushogoza nyine kumusembura kumusembura ashiramo no kubeshya kukizi nkuru yarazizi gasuku bituma Jackie ajya mu ntambwe 99 zo kugira gute zo gushyira hanze amabanga y'umuryango we ariko nanone ariko mbere gato fata telefone yawe mpamagarira Jackie right now Shaki bino byagiye hanze bishaka mpabare tuvugane na Jackie right now iminota 2 yonyine Shaki urinde ugomba gutera isereri mu muryango wawe urinde ugomba gucuruzwa kandi ugacuruzwa mu bibi gusa nta kintu cyiza abantu bakuvugaho cyangwa bakuzi mereza telefone ngiye mwibarize iyi ni
nimero ya Jackie iherwa na 333. Ko kari gusana. Yes, Jack umeze neza waramutse? Oh, ni kamarade kuri 3D TV cyangwa Faxman originally ni njye ugwa magende mu kigano live. Waramutse neza umeze neza? Urareje. Nari ko ndabona. Ni shimana na baba bake amane. Ai, abo bantu bakeya nizere ko ndimo. Eh? Jackie, mwijoro ryashize habaye live irimo kugaruka kuri saga yawe ndetse na nyogosenge. Ese koko uriya ni nyogosenge wawe? Mbere yuko twinjira mu byo nshaka kukubaza. Yego, avukana na papa ariko nyine ntabwo mashaka kubivugaho cyane pe. Nagushaka kubivugaho cyane. Iyo umuntu akurikiye ikiganiro wakoranye na Jeskizo cyangwa wa mipango cyangwa Gasuku umwami w'abagore, wumvamo ikintu kimeze nko kwinjira mu buzima buri privé bwa nyogosenge wawe, wabitewe n'iki cyicyatumye ubikora biriya bintu? Njye banago nago navuga yuko na ari njye wabiteye. Gasuku ari mu bantu bakunda kwinjira mu buzima bw'abantu cyane, ngira ngo murabizi. Niba nicara ngiye kuri kamera umunyamakuru akambaza, murabizi ngiye ko muri mu kazi kanjye. Yego. Umunyamakuru akambaza ikintu runaka agakomeza umunwa nka buriya nka gatsuko yakomeje aramatiriza kandi nanjye naramustopize inshuro nyinshi mubwa bihagarike. Ubona nyine yuko akeneye ibintu nka biriya tu. So rero nisobanura nk'umuntu ufite depression najya kuvuga n'ibirenze iby'akagombye kuvugwa. Nakosa mfite bro, nakosa mfite kosa riri kuri Gasuku winjira mu buzima bw'abantu akarengera. Yego, bivuze ngo kiriya kiganiro Gasuku yakigukoresheje utabishakaga. Mu magambo make nyogosenge yavuze ko utari umwana we ndetse batanakwifuza mu muryango, wabyakiriye gute? Ese ubundi Jackie, iyo umuntu akubonye hari igihe umuntu abona ufite umuco mwiza cyangwa ufite imico myiza ndetse wanahindutse uvuga neza utuje, ikindi gihe tukakubona nk'umusazi mu ishusho y'ubusazi, wasobanurira abanyarwanda ayo masura abiri yombi? Abantu baravuga bati imyitwarire yawe, uburyo ushobora kuzana story za shangazi wawe muri yidiru yawe, abenshi bakabihuza n'imyitwarire yawe bakavuga bati ese Jackie koko ajya gutandukana na nyirasenge, kuko nyirasenge avuga ko yamufashaga, byagenze gute? Iyo story imeze gute? Yego. Ibintu byose abivuze kuri live, sinshaka kubisubiramo igihe kinini,
ari kuriya mugura amukobwa ari kushaka kwigira umwere cyane kugira ngo abantu bamwumve ariko umuntu uzi agahinda umuntu wese aterwa na famiye umuntu uzagaciro kurukundo umuntu uzagaciro k'icyizere ukizera umuntu umuntu ukamukunda ubona ko ari we muntu wenyine wabwira akabasha kukumva ejo akakwiruka akavuga ati ntabwo uri uwacu sinonyere kukubona mu muryango wacu yego bivuze ngo uko so yakwihakanaga byaje kurangira n'uwakumvaga nawe atakikumva okay ubona kugira ngo ubwumvikane buke buze hagati yawe na nyogosenge byaratewe nande nabahe ni wowe wabikoze cyangwa n'abantu bagiye mu matwi ye bakakurega kuri we ariko byibura byemera ko yagufashaga icyo kintu cyo kugufashaga wakimwubahira icyo kintu cyo kugufashaga wakimwubahira ujye ugira umwanya ukagitekerezaho byibura ukagiha agaciro bari kagubwiye kuri ni ijambo ry'Imana ravuga ngo urumva akamubwira to akamurabura ariyo mwijuru niba koko yararemye icyo karema k'ibiremwa urumva umuntu niyo yaba yaragufashije bingana gute naga yumva ndaje kubiraka mu bantu urumva singombwa ndagenda bigarura singombwa ndagenda kwitura inabi kandi yarigeze kugira neza akoreka kare muntu ugukunze ukeka ari iyihe mpamvu yatumye nyogosenge aza mu itangazamakuru ukeka ari iyihe mpamvu yatumye Janet aza mu itangazamakuru gusubizanya nawe none aha mu ijambo rimwe ni irihe jambo wabwira nyogosenge wawe rimwe ni irihe wabwira gasuku ni irihe wabwira nyogosenge wawe tukiri kuri gasuku mu kiganiro yavuze yuko ujya umuhamagara ugiye kwishyura inzu yaba kwishyurira inzu koko akumenyera ubuzima bwa buri munsi ni irihe jambo wabwira nyogosenge wawe ijambo namubwira sibyo ijambo namubwira ni uko njyewe ntamukeneye mu buzima bwanjye n'ubundi imyaka ihise ni myinshi yaramwihakanye nanjye ndamwihakana ndamuboroka nawe aramboroka aha isi imyaka ingahe weho gatoya navuye mu buzima kubeza ubuzima bwiwe nanjye nkomeza ubwanjye icyo ntazakira urumva kamarade icyo ntazakira agarukiye mu buzima akazavuga ngo ntiwabigizemo uruhare kandi uruhare yigize abigiramo jakindi uwundi wihuse jakindi yifuze nibeshejeho beshejeho n'akanwa kanjye beshejeho n'amayindi yanjye n'umubiri wanjye umbeshejeho urumva ntabwo mukeneye bwa mugore mu buzima bwanjye nambire mu buzima n'ubundi kuko n'ubundi yakomeje gutemba nyihakana na nisanzwe ndacyamwihakana ashize imyaka ingahe mutajya imbizi wowe nawe imyaka ibaye itanu tugana ku musozo n'iki wabwira abanyarwanda bakomeje kugutuka bavuga uburaya bwawe ubumayibobo kurara mu tubari kwigira indaya gusenya ingo z'abantu n'iki wabwira abo bantu bari kwandika izo komenti
Ariko numvise urimo kuririmba indirimbo y'Imana ni ikiye cyanzwe cyo kigufasha muri Bibiliya. Musabe muzahabwa, mushake muzabona. Urakoze cyane. Yego. Abantu bavuga yuko uri mubi. Nawe urabizi kuri mubi? Ni mubi kuke. Mu myitwarire. Buri muntu wese agira ukuntu yitwa ku bantu. Buriya abantu turinda shima. Isi tubayemo isira gusekereje ikakuririra. Nyo abantu tubaye twese umuntu mubera mwiza nibi munyure wa mubera mubi byose nibi munyure byose bikaba kimwe. Yego. Nasa rero ko taki fitukuntu ubu ngubu nibereyeho niturije. Yego. Nyine nakajaga mu bwonko nitikuba bwanje ndimo uwo nzabera kutaka mubere mwiza uwo nzabera mubi nza mubere mubi up to you not to be here. Okay, thank you cyane Jackie. Umwaje ni ukomeye cyane kabisa. Ngabantu ngo bakubana nk'ikingo nk'icumara igihararumbo. Bivuze iki rero? Birakwereka ko byanga byakunda Jackie. Nubwo uyu mama yaje muri social media aje kumusubiza nako byari bikwiriye. Kuyu ni umubyeyi. Umwana afite trauma. Reka tubyemerere Jackie ni kirara. Erega ntaga Jackie nagaruye umwana wenyine ubaye kirara. Nta nubwo ndi kubivuga kugira ngo nabandi bana bose babibirara. Nuko kugira ngo nkwereke ko byanga byakunda hari n'uburara amafamiye agiramo uruhare. Iyo wumvise imvugo y'uyu mubyeyi ngo ni Janet, wumva uko yari yararambiwe kandi koko nawe warambirwa. Uzi umwana mena rivara akayinywera ugahereza umwana ibikoresho akabinywera itabi bigera ukarambirwa nawe. Uziko umugabo shanga afite imyaka cyane ngo hari umugabo yajyaga ayisanga bagasambana kandi bagasambanira mu gipangu kimwe. Bivuze iki rero? Bivuze iki byo ngibyo? Kandi kwinkunda umwana wayo. Icyo gihe umuntu witwa Jackie byanga byakunda biragaragara yuko ni ikirara. Ariko niyo mpamvu baciye umugani mu Kinyarwanda ngo ibyaye ikiboze ibigenza gute? Birakiri gato. Bivuze ngibyaye ikiboze n'ibikiri gato. Kuki muryango wa Jackie byawunaniye uri gata icyo kibazo cyawe? Ibyo dukomeye ni nka sire. Niba Jackie nikira ariko ni icyawe. Uzi ko dufite ababyeyi benshi batanga amafaranga yabo nk'uko bajya babivuga. Ibyo ntabwo ndabibona, ni ibivugwa. Bivuga yuko hari ababyeyi bemera gatanga amafaranga abana babo bakabajyana iwawa bananiranye. Aba umubyeyi akandika ibaruwa agasinya akajyana kuri polisi na ribu aho atuye umwana wanjye n'umunjyanira iwawa akamara imyaka ine yashira akagarukamo mu gihugu bakamwakira neza. Bivuze ngo Jackie umuryango we wananiwe kumwitaho, bananirwa gusporuta uburara bw'umukobwa cyangwa bw'umwana wabo, umwuzukuru wabo, kandi biragaragara ko na se yari igihomoro. Oya, ufite umubyeyi. Reka ariko tubifate. Impamvu ndi kwivuga ni iyi ngiyi. Biragoye kugira ngo umukobwa aza kubeshyere ngo umwana aryamanye. Bivuze ngo papa wa Jackie byanga byakunda aryamanye na nyina wa Jackie. Ariko aranga igihomoro yanga kugira gute gusforuta ubwo buzima bw'umwana. Niyo mpamvu mwise igihomoro. Si ukubahuka, no. Bivuze ngo hari ababyeyi batuma abana babiharumbo. Ese uburere bw'umubyeyi bushingira kuki, buvahe, bukagarukira he?
iyo bigezaho umuryango nyogokuru wawe cyangwa mama waso ari ufata inshingano zo kuba umubyeyi wawe bivuze ngo so yagutaye niyo mpamvu abana benshi bari kujya ku mihanda naho turi kubona abana benshi bafite trauma niba jack afata speech akavuga ngo nkuko amaze imyaka 5 yarandetse nandekera ubuzima bwanjye bivuze ngo yaramuhaza uyu mugore se yaje muri social media kwenda iki yarasebe ugomba kwisobanura Yarasebejwe. Akoze muravuze nganga ryamara no twana. Icambere Janet yarabivuze. Icambere nago tumuzi. Janet dufite abantu bangana hafi n'ibihumbi 50 mu Rwanda bitwa ba Janet. Yego. Bivuze ngo yarafite guceceka agatuza. Yego ndabyemera hari revo bageraho. Ukumva wakwisobanura n'ibisanzwe. Nanjye jo bundi barafashe bakajya banjwigiriza bakambeshera bakajya ute nzimbere ya kamera bituma nkora ikiganiro nawe kivuga ibintu byose. Buriya hari nibyo ntavuze nakubwira ko batiye. Ntako bibaho. N'urwego rungana gute ugeraho ku buryo waza kwisobanura muri social media. Hanyuma se wowe nk'umubyeyi nka Janet uri gufasha iki Jackie? Uri kubaka izina mu bikorwa bibi bya Jackie tumuze nk'indaya Jackie tumuze nk'igiyararumba bivuze ngo urimo gushyira itafari ku buzima bubi bwa Jackie bivuze ngo uburaya bwa Jackie no kwigurisha no gusenya ingo nibyo bya bwenge urimo urabyubakiraho ubustari bwawe wo uri muri Canada ufite amafaranga which is fact what the fuck man tutubwi ibintu mu kinyarwanda cyuzuye bro tushye no mu cyongereza cyongereza no kubivuze ntabwo bigezweho ntabwo biryoshye uri umubyeyi niba ceceka tuturize turiya hari ndirimbo nkunda turiya sitakusumbuwa tena ako bro basho nako butagise kurongera uramba bashe tuwa mbere ubu nonaha dufite abantu bato twifuriza ibihe byiza byacu bivuze iki bivuze ngo birakwereka ko byanga byakunda iyi famiye nayo ubwayo ntago yoroshye ntabwumvikane bafite bwo kuba bafata umwana umwe w'ikirara ngo bamubundikiye bibiri twereka iki bibiri twereka story y'umwana w'ikirara wari yutwe akarya n'utwase akajya gutorongera bikagera aho ngakajyarya n'umwanda n'ubuvungukira bwasigaye ku matungo y'ingurube ingurube turabizi ko ni zimwe mu matungo zirya umwanda unakabije tutanavuga bigeraho umwana akajya asangira n'ingurube tujye twigira kuri bibiliya bro umwana aragenda arateseka bigeraho ngaho ya myaka y'ubujiji atujya kwitekerezaho ndi kurya ibisigazwa by'ingurube kandi wacu kwa data na mama baratunze bafite amafaranga bari kurya bagasigaza bakamenamena bivugwa yuko muri bibiliya abakozi bo kuri uru ya rugo rw'umwana w'ikirara bari barakijijwe na sebuja bari barakize bivuze ngo niba umukozi w'iwanya akize wowe ubukize bingana gute biza kurangira umwana yitekerejeho aragaruka mu rugo baramwakira ntago muri bibiliya batwereka aho nyina yazije kuri social media cyangwa se ngavuge ngo wari waratunaniye ngipfu nguzagwaho nga kugasingo ndakwiyamye ibi birakwereka famiye ya Jackie imeze gute ni bantu ki bro iyo ndi imbere ya kamera mba mfata ibitekerezo byanjye bitandukanye n'iby'abandi nkabye expose right sure birakwereka iki rero niba bwo ndashobora kwihanganira Jackie mumube hafi mu mubungabunge nubundi biratwereka ko Jackie afite uruvugiro byanga byakunda ubarabwe harahana ari kubukura hari depression mwamutemwe bwanyu tumuveho Jackie iyo urebye sagi maze iminsi iyo witwa Dore Imbogo ndagira nkwere ku buryo cy'abantu babaye inyamaswa ako faximani ndyoshye inkuru bro ndyoshye inkuru urukumba basa ugire gaho ndigahoro cyane papa kurira ko nk'ibyano abanyamwe iyo urebye inkundura n'amagambo ari gukurikiranwa n'uburwayi bwo witwa Dore Imbogo bita bikweke uko abantu b'abanyamaso twabonye video Dore Imbogo ari kwa muganga ahantu bita ikibogora barabidusobanurira karwaye ikintu cy'ambere ntibashobora kukwemerera yuko ujya kwa muganga niyo waba uri gukina filime bagutere serumu uvuga umeze kuriya
biragaragara yuko witwa Dorimboga rwaye anababaye ariko kubera indanini kubera ubujegera kubera ubumuntu bwashize mu bantu aha abantu basigaye barushwa umutima mwiza n'inyamaswa buri imbwa ntago yagushinyagurira imbwa imbwa igusanze ku muhanda warwaye wabuze imbaraga ziguhagurutse aho hantu ntago yakurya irazi ikicara hafi yawe uyu muntu ninde imbwa ntishobora kukurya jamais irazi kakurinda wibaze ko turi dufite abantu barutwa n'imbwa aho dore imboga amaze iminsi ataka karwaye ariko bo bagakora inkuru zivuga ngo nagarwaye dore imboga ararwaye navuganye n'umurwaza we ikibogora navuganye n'umudogiteri ikibogora twavuganye kuri telefone last night ararwaye dore imbogo ariko bivuga ko bavuga imisonga bakavuga umutwe bakavuga mu mbavu mu rutugu bavuga ibintu bitandukanye bivuze ngo umuntu wese ugiye kwa muganga ibi bigakoreye indwara subwo wari wajya kwa muganga yego ukabwira ngo ndarwaye gusa bakagusuzuma bakagusangamo n'indwara aho utaruzi cyangwa bagasanga nta ndwara bari kumwe nta ndwara urwaye oya nta muntu ujya kwa muganga ngo bamuremo indwara cyane rwose birabacyane ni bace ntabwo bibaho bagasanga nta ndwara uwitwa dore imbogo bakaba barimo baravuga ngo arimo arasaba abanyarwanda ngo abadiyasipora ngo arabamaze amafaranga y'abadiyasipora ko tuyazi ni ayahe bafashije nde kibura ibiganiro nari amacano akoresha dore imbogo ni abahe bantu baya trustinga batanga amafaranga dufite cane eshatu zonyine mu Rwanda abantu ba trustinga bakorera umuntu ubuvugizi bakamuha amafaranga nzikubwire ni Sabe ni Simbi twarabibonye kwa Kanimba ni Emirene yagusabira amafaranga bakayaguha ni Chita Magic ahandi ahakurikira ahandi hose ni ku mujama witwa Gerard Imbabazi nayo macane ayo macano ane niyo yonyine basaba gukora ubuvugizi yago we bamutaye mu bishingwe nabamubwira ko bamukunda nago bamukunda ko tubirebera mu bimungano y'abareba ibiganiro ko viewership abantu rero babaye inyamaswa bro abantu babaye babi uribaza nk'umuntu nka Bosco y'impaya akura uriya mutipe nta kintu kizima ajya abwira abanyarwanda none kintu twereka ko abanyarwanda barindagiye rero ibintu bidafite umutwe n'ikibuno nibyo barimo barareba tugana ku musozo kabisa birakwereka iki birakwereka ubumuntu buke reka nkubwire umupeti wo muri Uganda uramuzi wakuze babwita ngo iki tenge uriya mujama kariya gapeti kubera tenge ari kurira indege akajya Dubai numu influencer mu gihe twebwe yakamwana utanga ibyishimo mu biganiro na Nzovu na Dore Imbogo tudashobora no kubagurira telefone bro telefone smartphone jara tunanije ureba ubunyamaswa dufite abanyarwanda twakundanye niba murageze kuri achievement yaba ari ukubeshya yaba ari ukuri musupporting bro nicyo kintu baturusha muri Uganda ugira hiti gato utubari twose bakagutumira Uganda ni bamwe mu bantu bubatse ibintu byabo tenge aza muri iyi boro ya Alex Muhangi ya seka wati ya comedy store araza bakamuha amafaranga bakagera bakabwira abantu ngo nimurekere kumuha amafaranga nimuze muyashyire kuri stage twebwe ni kabiri kangahe twahaye amafaranga dore imbogo si twakunze indirimbo ze dore imbogo dore imvubu dore imaraha n'ubugoryo ariko twarabukunze no kumutunga mu bitaro biratunanira birakwereka ubunyamaswa bw'abantu bo kuri iyi mihanda nta muntu wishimira iterambere ry'undi reka mbwire abanyarwanda ko dore imboga ararwaye dore imboga akeneye ubufasha nimumufashe kangushimire turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'abantu batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar resto nziza iri ku rwego rwo hejuru
fuza kubagana wa makozi karindwi umunani zeru mirongo ine na kane mirongo itatu na karindwi mirongo inani na karindwi ubundi urugero rw'ibiro byawe. Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro amakuru karindwi umunani makumyabiri na kabiri cumi na gatatu zeru mirongo ine na kane kubifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe, uburyohe ntagereranywa.